Kristo Yesu akuzwe. Nanjye ndongenda baramukije. Ariko reka ibindi byose tuvuga tubivuge nyuma y'ijambo ry'Imana, ngira ngo turigire irembo ry'ibiganiro by'uyu munsi. Ijambo ry'Imana usanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 40, umurongo wa mbere, hanyuma aho ndaza gusoreza ijambo ndaza kubabwira nyuma. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi: nimuhumurize umuryango wanjye, nimuhumurize, niko Imana ivuze. Nimukomeze Yeruzalemu, muyimenyeshe ko ubucakara bwayo burangiye, igihano cyayo kikaba gihanaguwe. Uhoraho yayihannye yihanukiriye kubera amakosa yayo. Ijwi rirangurura riti, nimutegure mu butayu inzira y'Uhoraho, muringanirize Imana yacu umuhanda ahantu hamayaga. Akabande kose gasibanganywe, umusozi wose n'akanunga kose bisizwe, n'imanga ihinduka ikibaya. Nuko ikuzo ry'Uhoraho bizigaragaze, ibinyamubiri byose bizaribonere icyarimwe, bimenye ko Uhoraho yavuze. Ijambo ry'Imana. Kristo Yesu akuzwe. Nitwa Jean Damascene Habimana, ni umupadiri, nkorera ubutumwa muri paruwase ya Gihara muri diyoseze ya Kabgayi yiturimo. Ndi umukristu kimwe namwe birumvikana, ushakashaka buri munsi uburyo nakwegerana nkuko namwe mushaka yuko mwakwegerana n'Imana kurushaho. Murabibona ntabwo nshaje cyane, ariko nta nubwo ndi muto. Maze imyaka mikeya mu busaserdoti 15 gusa, uyu ni wa 15. Ndi umupadiri, ndumva ubwo turamenyanye, ibindi tuzagenda tubisangira buhoro buhoro. Ndizera yuko akanya Nyagasani Yesu Kristu aduhaye kumarana hari cyo tuzakamaza. Ndumva icyo kizere ngifite. Nakomeje kugenda nibaza, buriya ijambo ry'Imana ni rigari cyane, ariko nakomeje kugenda mbaza Roho Mutagatifu ngo ese ijambo rya mbere nzavugana n'abari abavandimwe ni irihe? Ijambo rya mbere tuzavugana rizaba ari irihe? Nuko biza kurangira ribaye iri ngiri, kandi numva yuko ari Imana ibivuga. Iri jambo rivuga riti, nimuhumurize umuryango wanjye, nimuhumurize, niko Imana ivuze. Imana irifuza ko twakira ihumure riyikomokaho. Ariko niba mwabyumvise neza, iri jambo ry'Imana twasomye riri mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 40, kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo wa 5, risa nkaho riciyemo ibice bibiri. Nshaka kubanza gutindaho. Igice cya mbere ni naho Imana ivuga, ikavuga ibyo tugomba kuvuga mu izina ryayo. Ati, nimuhumurize umuryango wanjye, nimuhumurize, nimukomeze Yeruzalemu, muyimenyeshe ko ubucakara bwayo burangiye, igihano cyayo kikaba gihanaguwe. Ni ukuvuga ngo amateka yayo ubungubu ni ugutura na paji, ibyayo birarangiye. Iri jambo ry'Imana rirambwirwa nawe rikakubwirwa, rikakubwira yuko uyu munsi ni ikivi cya mbere kirangiye, hagiye kuza ikindi. Ariko noneho hakaza n'ikindi gice cya kabiri. Ntabwo bihagije kubwira Yeruzalemu yuko igomba kwakira ihumure ry'Imana, ntabwo bihagije kwibwira yuko ibyari bihangayikije birangiye, ntabwo bihagije kwibwira yuko ibintu bigiye gutungana. Ni na ngombwa yuko yakirira irindi jambo riva ngo mu ijwi rirangurura. Ijwi rirangurura nabwo ijwi rivuga rihwihwisa cyangwa se rivuga mu kinyegero, ni ijwi rirangurura. Ijwi rirangurura rigira riti, nimutegure mu butayu inzira y'Uhoraho, muringanirize Imana yacu umuhanda ahantu hamayaga. Akabande kose gasibanganywe, umusozi wose n'akanunga kose bisizwe, n'imanga ihinduke ikibaya. Nuko ikuzo ry'Uhoraho rizigaragaze, ibinyamubiri byose bizaribonere icyarimwe. Ijambo rikurikiraho rikaryoha kurusha yandi, rero bimenye ko Uhoraho yavuze abavuze.
uhoraho yavuze abavuze ntago avuga yikinira ntago avuga ari ntago ari kwivugira nkuko abantu bagenda bakiganirira hanyuma bagatera inzenya bakikinira bakagira gute oya uhoraho yavuze abavuze abantu bazamenye ko uhoraho yavuze bamenye ko ijambo ry'Imana atari baringa ko atari ibintu byo mu kirere ngiki cyo twifuza yuko muzabera abahamya ndabizi ko musanzwe muri abahamya buko Imana yivuze ibivuze ariko ibyivuga ntago birarangira kandi nibyikoresha ijambo ryayo ntago birashira irabifite bihagije ubwango rero iki iri jambo ry'Imana navuga ko ririmo ibice bibiri hari ijambo Imana itangaza itanga ihumure akagira ariko n'ijambo itangaza isaba abantu kugira icyo bakora ni ibintu bibiri bikomeye ndagushakira amahoro ndagushakira ihumure ndagushakira gukizwa ndagushakira kubohorwa ndagushakira muri make gutunganirwa ariko kandi nawe ndagusaba ibi nibi ndagusaba iki ndagusaba ngo utegure ndagusaba ngo uringanize ndagusaba ngo usibanganye ndagusaba ngo muri make wemere byose bimere ngo wemere gusanwa niko navuga uyu mwiherero turimo cyangwa se urugendo turimo uyu mwiherero wo gukizwa ibikomere bishinze imizi mu mateka n'urugendo rwo guhura n'Imana kugira ngo Imana y'ubwayo idukorere igikwiriye n'icyo ngicyo n'urugendo uyu munsi hateganyijwe ko tuganira ku bikomere bya muntu iyo mvuze muntu hari igihe wumva muntu muri rusange ariko buriya muntu ashobora no kuba jyewe cyangwa nawe turaganira ku bikomere bya muntu munyemerere rero nubwo bwose ngenda mbihuza n'iri jambo ry'Imana ariko tubanze byibuze tugire ibintu twongera kumva kimwe niko navuga mwaje muturuka ahantu hatandukanye mwaje muva mu bice bitandukanye navuga ngo by'isi cyangwa se by'u Rwanda byose ni kimwe mufite amateka atandukanye dufite amateka atandukanye yewe nta nubwo tungana harimo abatoya harimo abakuze harimo abarimo hagati harimo abagabo harimo abagore harimo urubyiruko harimo rwa ngo turi mu byiciro bitandukanye umunsi wose uzana ibyawo umunsi wose mu buzima uzana ibyawo buriya nshimishwa n'ukuntu nta munsi ntakura mu ishuri nta munsi ntakura mu ishuri ari naje ngenda ntekereza ku bintu bitandukanye ariko nza kwibuka akantu natinzeho ejo bundi nkababwira yenda muranseka nari ndi mu kiriziya ku cyumweru ntabwo ari kera n'ejo bundi noneho burya amaso ntagira rido amaso ntagira rido iyo ikintu kikunyuze imbere urakibona byanze bikunze nari ndi mu kiriziya murabona rero akenshi kuri alitari hakunze kuba hateganye n'umuryango wibanze wo hagati neza noneho ubwo iyo nyine uri kuri alitari hari igihe n'amaso amena akagera hanze noneho hari ikintu cyantangaje ariko gituma nibaza ibintu byinshi cyane narebye nacyo ko mbona hanze harakana gato k'igitamba mbuga rwose kakana kaba kagenda ubona ka gakandagira katarafata neza ngo gahamye kari ugenda nko mu harya buryo umwana atangira kugenda mu myaka mu mwaka umwe eh umwaka umwe n'igice ndabona garakana k'imyaka yenda nk'ibiri ibiri gutyo noneho karatembera gutyo imbere ya kiriziya njye ko mbona kana kari konyine ubwo byo birumvikana nubwo rwose nari ndi mu misa ariko ntago amaso ari kubura kurebayo ko bari twari tugeze mu bihe by'amatangazo birumvikana amatwi ye yari yerekeje ku matangazo kandi amatangazo akenshi banana yasomye mbere ariko amaso yarebaga hanze noneho njya kubona mbona abantu barimo barakanyura iruhande mbona hari umumotari wari uzanye umuntu agakatira iruhande noneho nkabona abantu barakanyuranyura naho gutya
haramotari babiri bari bazanye abantu igare mbona rirahanyuze ariko karakomeza karabareba gutyo nkabona uje wese karamukurikiza amaso gutyo ujese karamukuri jewe kibazo nari nifitiye bivuze kibazo ngo karakana baramutse bakagonze ko nta muntu ndeba ukari ruhande karakana haramutse hari ipikipiki gahutaje ariko buzarebe umwana ntabwo wabafite uziko umwana ushobora kumutereka hagati y'inka zikamunyura ruhande akazajya zireba we aho agashaka nko kuba yayifata muri izo umwana ntabwo umwana bahagaze nande kintu cy'ambere nabibonyemo bo hari byinshi byatumye ntekerezaho ariko ndareba ndabandi uri ya mwana ntabwo bafite kuko ntarabona umuntu wagonzwe na moto ntabwo bafite kubera ko ntarabona yenda ntarahutazwa ngo atsenuke wowe iyo ubonye uhagaze mu muhanda uravuga uti none yangonga ikangira nka wa muntu nigeze kujya kubona nkabone mutsinze hariye iyo uri hagati y'ibikoko uravuga uti none hagira ikimfata iyo ugiye kubona ukabona inka zirambukiranyije yenda mukubitanye mu mwanda muti none inka yankubita ihembe umwana we kubera ko atarabona umuntu wakubiswe ihembe n'inka mu mutwe nta kibazo abafite aha rero ndashaka gushingira mpereye n'ibyo ngibyo nari maze kumvuga mu kanya ngo mbereke uburyo umuntu buriya ubwoba tugira akenshi bunakomoka kuri experience mbi twagize ku mateka mabi twagize wero ubwoba nabwo buri mw'ubwoko bw'ibimenyetso by'ibikomere tuba twitwayemo uragenda ubu ngo hari umuntu nibyantangaza nkambwe ndamutsingiza gukenga wabwira nti rero dore ubu tugiye kujya ahantu hanaha ariko nta moti hari nta n'imodoka ihari twese turatwarwa n'abanyonzi hari umuntu ushaka kuvuga ati ntago njyaho ati ntabwo nshobora kujya ku igare kubera iki bigeze kumukubita hasi iyo aritekereje ntashobora kongera kurisubiraho bikubitsemo ntubizi hari igihe ubungubu nshobora kugira gutya hari igihe nari ndahangaha mbaza abantu ku buryo mbatunguye nari hano hari imbaga y'abantu bari baje mu mwiherero hanyuma ndavuga ati none se bavandimwe nta muntu muri mwebwe ufite amafaranga baraceceka mfata umuntu umwe nti hari amafaranga ufite ati nyine ndayafite nangahe araceceka ntabwo yari yambwiye ariko nari mbyiteze n'ubundi reka nagira ngo mbereke uburyo nange ubu ngubu wakubaza ngo ufite amafaranga angahe kubera yuko uzi yuko ntabwo uzi ikiri bukurikireho niba ndi bukubwire nti ndamutse nkwaje nti ufite amafaranga angahe mu mufuka wanjye mfitemo 20 none se wampayemo 1,000 byaba bigoye yuko umpakanira cyane ni wangurije 1,000 byaba bigoye yuko umakanira kubera ko warangiye kumbwira ko ufite 20 kubera iki hari abantu benshi wagurije bakwambuye ufite ubwoba bwo kuba wanguriza usibye ko hari n'igihe binaterwa yenda n'akabazo kuvuga ubwo umuntu yifitiye akaba wa muntu wigeze kugera gutya nigeze kumubwira muranzeka bamwe na bamwe yatora ngo yari mu rugendo atoragura inote 2 za 2 noneho mugenzi we aravuga ati wo kabyara wambabariye ukanguriza inoti imwe muri izo ngizo undaravuga ati yati ntago nayigo ese kubera iki ataya amafaranga nayo nayapangi ezo gashwe tinare nayapangi koko ayatoye bari kumwe ariko natoya ati nari ngekeneye undi aravuga ati nguriza nta n'umwe wabwira ngo mpa aravuga ati nguriza nari ndimo mbabwira rero ntireka munyemerere tuganire byibuze tugire icyo twumva kimwe nubwo rwose tudashobora kuba twabikonoza ariko tugire icyo twumva kimwe ku bikomere bitandukanye umuntu ashobora kuba yahura nabyo yenda ushobora kuba nawe ubwawe warahuye nabyo hanyuma uko tugenda dutera intambwe birumvikana iyo umaze kureba ibyo bikomere turaza no kureba uburyo umuntu ashobora kuba yabikira ariko ni na ngombwa yuko muri uru rugendo rwose tunasaba nyagasani Yesu Kristu kugira ngo abidukize ndetse anabikize n'abandi erega buriya isengesho ntabwo rigira umupaka kandi none hari ikintu nkunda cyane buriya iyo ngiye kubonana n'abantu nkabo
nkangu pungu bateranye barimo barasingiza imana barimo baravuba ntago bahujwe n'intanzi sanswe ntago bahujwe n'ibindi bahujwe ubwabo no gusingiza imana ndiyoherwa n'ikintu gikomeye cyane abantu bamwe na bamwe badatekereza cyakindi Yesu yavuze atabuze cyangwa se batatu bateraniye nshimishwa n'uko Yesu wabamutumye bagatumaza ahangaha ubu arahari iki ni ikintu gikomeye cyane tugomba kumva kwahari kuko izi ni ngo imbaraga zo guhura n'abandi musingiza imana ni imbaraga zikomeye zihamya neza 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 ko muhamagara Yesu akaza Yesu abahari noneho rero nyuma y'uko Yesu ahari Yesu ni nawe atubwira ati musange muzahabwa mushakashake muzaronka mukomange si wowe wabitubwiye se reka rero natwe uru rugendo rwose tuzarangwe rwango n'uburenganzira bwacu bwo kumusaba Yesu Kristo rero wapfuye akazuka yadusigiye ukaristiya ntagatifu ngo itubere ari urwibutso ari igihamya byose nibyo itubere ikimenyetso cy'ukwerwa hagati muri twembwe buri gihe ukaristiya iyo tuyitekerejeho iyo tuyibonye iyo tuyirangamiye Yesu mu isakaramentu ntagatifu ry'ukaristiya ntabwo dushobora kubikora tudatekereje ku rupfu n'izuka bye tudatekereje ku isangira rye rya nyuma n'intumwa ze tudatekereje yuko yabambwe ko yapfuye ko yazutse niyo mpamvu rero muri ukaristiya niho hantu hambere twomorerwa ibikomere byacu kuko duhimbarizamo urwibutso rw'ububabare bwa nyagasani Yesu Kristo reka rero turebe mu mpine cyangwa se mu ncamake igikomere icyo ari cyo ibidukomeretsa uko ibikomere byigaragaza n'amoko amwe n'amwe yabyo n'uwagera ndetse no ku myitwarire yo wakomeretse ntabwo yabarengereye n'uwagera ku ngaruka z'ibikomere ntabwo arabarengereye ndabizi neza ko musanzwe ijambo igikomere si ubwa mbere mu ryumvise ariko kubera yuko uko ndakabivuze ntabwo nimungana nimuhanyije ubumenyi nimuhanyije amateka hari ibyo tugomba kubanza kumva kimwe niko navuga igikomere tucyumve nk'iki ibyo nkubwira ntabwo bitandukanye n'ibyo usanzwe uzi biruzuzanya igikomere ni ingaruka y'ako kanya cyangwa yo mu kandi kanya y'icyaha cyangwa y'urupfu mu buzima bw'umuntu cyangwa se icyo twabuze twari tugikeneye ubwo nagerageje kubikandira mu mvugo ngufiya ariko ihatse byinshi niyo ngo ni ingaruka y'ako kanya cyangwa yo mu kandi kanya ni ukuvuga bishobora kuba ari mu kanya kahise cyangwa se mu kanya kari imbere ni ingaruka y'ako kanya cyangwa yo mu kandi kanya y'icyaha cyangwa y'urupfu mu buzima bw'umuntu cyangwa se icyo twabuze twari tugikeneye mbese ni igisebe icyaha urupfu akababaro cyangwa icyo twabuze bica mu mutima w'umuntu umaze gusekurana nabyo cyangwa na kimwe muri byo mbese ni igisebe icyaha urupfu akababaro cyangwa se icyo twabuze bica mu mutima w'umuntu umaze gusekurana nabyo cyangwa na kimwe muri byo sekurana hari amagambo nshobora kuvuga ukumva ntubyumva nyuma yo kuvuga ngo igikomere ni iki reka mbanze nyavuga ayo magambo hanyuma dufate akanya icyo umuntu atumvise akisobanuze ihangane gatoya hanyuma mbanze mbivuge igikomere
nibi nubiba mu buzima bw'umuntu nyuma yo gukora cyangwa yo gukorerwa icyaha cyangwa ibindi byamushegeshe ku buryo butunguranye nibyiyumvo biba mu buzima bw'umuntu nyuma yuko urupfu rumuhusha cyangwa nyuma yo guhitana be igikomere n'uburwayi bw'umubiri cyangwa bw'umutima buturuka ku nkurikizi z'icyaha cyangwa z'urupfu igikomere gishobora kuba icyaha ubwacyo igikomere gishobora kuba ubwacyo ari icyaha ariko akenshi kiba ari ikibanza cy'ibyaha reka aya magambo nyasubiremo hanyuma nindangiza tubanze iryo wumva ntumbi iryo wumva utumbise neza kuko ni ngombwa ko tubanza kugira ibyo twumva kimwe igikomere namwe ngo igikomere ni ingaruka yako kanya cyangwa yo mu kandi kanya y'icyaha cyangwa y'urupfu mu buzima bw'umuntu cyangwa se icyo twabuze twari tugikeneye mbese ni igisebe icyaha urupfu akababaro cyangwa icyo twabuze bica mu mutima w'umuntu umaze gusekurana nabyo cyangwa na kimwe muri ibyo igikomere ni ibintu biba mu buzima bw'umuntu nyuma yo gukora cyangwa yo gukorerwa icyaha cyangwa ibindi byamushegeshe ku buryo butunguranye igikomere ni ibyiyumvo biba mu buzima bw'umuntu nyuma y'uko urupfu rumuhusha cyangwa nyuma yo guhitana be igikomere ni uburwayi bw'umubiri cyangwa bw'umutima buturuka ku nkurikizi z'icyaha cyangwa z'urupfu igikomere gishobora kuba ubwacyo ari icyaha ariko akenshi kiba ikibanza cy'ibyaha nshobora rero kuba hari amagambo mvuze akomeye nubwo bwose nyavuze mu kinyarwanda reka waba hari iryamugoye kuryumva muha akanya kugira ngo turyumve kurushaho menya hari icyo wari ugiye kumbaza mpamvu navuze gusekurana rwango ni uko akenshi kugira ngo ikintu kigukomeretse reka nguhe urugero sibyo aka ngaka ntukabona ubusere hari icyo ubaye ariko ndamutse nkubise n'imbaraga wakomereka niyo mpamvu iyo mvuze ngo ndamutse mvuze ngo umuntu umaze guhura n'ikintu iyo uhuye nacyo nta bukana gifite ntigikomeretsa ariko iyo kigukubise n'imbaraga kiragukomeretsa none se murashaka kumbwira ko udashobora gukora mu bugi bw'umuhoro ntukomereke ariko uzakubitemo niyo mpamvu nakoresha iryo jambo rikomeye kugira ngo wumve ko kugira ngo ukomereke nyine hagomba kuba hari shoke hari uburyo ikintu cyakubitanye n'ikindi ikintu gityaye ushobora kukirambika ushobora kurambika ubugi bw'umuhoro hano ukuntu uza kwitamo hanyuma ntibugukomeze ariko ukubise uzakomereka nashaka gutsindagira icyo kintu cy'uko cyo kumva ko inda muzavuga ngo umuntu umaze guhura nacyo guhura n'ikintu biba byoroheje ubu ngubu ushobora kugira gutya nkakubwira nti wamanjwe duharanze muri make kubera yuko azi neza yuko ntacyo mfa nawe sibyo azi neza yuko nta kibazo gihari ndamubwiye ngo namanjwe yumva yuko nta kintu bimutwaye ariko ndamutse mbikubwiranye ubukana hari ikibazo twari dufitanye ushobora kutazibagirwa iryo jambo ngo ikintu hari igihe ushobora guhura n'ikintu kikamukomeretsa undi yahura nacyo ntikimukomeretse kubera ko umwe cyazanye ubukana undi kikaba kitazanye ubukana ndumva aho ngaho ni igisobanuro cyumvikana kurushaho dore ndabimubwiye ngaho yababaye wagombaga kubabara ariko dore urimo nanubu aracyaseka kubera ko azi neza yuko ibyo mubwiye muri make ntabwo nta kintu napfaga nawe hari ibintu byinshi rero bikomeretse umuntu ibikomeretse umuntu ni ibimugonze bimutunguye ibyo yabuze yari abikeneye icyaha cyangwa urupfu kimwe muri ibyo gikomeretse umuntu ariko iyo byose bifatikanyije ku buryo
bugaragara bikomeretse umuntu kurushaho. Hari igihe umuntu akomeretswa n'ibintu n'abago by'uruvunga nzoka. Ku buryo nawe ubwe atibaza ngo ubundi ikibazo mfite ni iki. Kimwe mu bintu abantu batinya kuri iyi si ni nayo mpamvu aricyo ngiye guheraho ni urupfu. Uburyo urupfu rudukomeretsa. Umuntu akomeretswa n'urupfu. Muze kwihangana hari ibintu nshobora kuvuga bikomeye sibyo ariko hari ikigereranyo nkunda gutanga murabona nk'aha ngaha aha hantu hamenetse reka ndanga urugero rw'ikintu kiri hafi aha ngaha ubu hano hantu uramutse wibeshye ukaza ugahita ushyiraho sima warangiza ugacishaho umwiko cyangwa igipande nta cyumweru cyashyira aba hamodotse bisaba iki ibyo murabizi iyo ugiye kuhakora bigusaba kuhamena amazi ukahakuba ukabanza ukamaramo umwanda neza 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 ndetse haba hari akantu kari gasigaye ubona karegetse ugagakubita ukakamena ugakomoraho ugafunga icyarimo ni kimwe n'umuntu ugiye guhoma igare muzareba abantu bagiye guhoma igare iyo bamaze gukuramo shambure cyangwa se n'ipikiri baranza bagakuba bakamaraho iki barahakuba hagashyuha bakabona gushyiraho wa muti bakomekaho ikiraka bigakunda ni nayo mpamvu rero ntabwo hari amagambo rimwe na rimwe ushobora kuvuga ugasanga arakomeye nyagasani Yezu Kristo adufashe kudakomeretswa nayo ngo bitume aho umuntu yaba afite igikomere iki n'iki yanegekara kurushaho umuntu rero akomere nari ndimo mvuga ni umuntu akomeretswa n'urupfu iyo abandi bamuhiga burya ubwoba nabwo hari igihe bwinjira mu bimenyetso by'ibikomere by'urupfu iyo umuntu aguhiga iyo hari abahigira kumwica umuntu akomeretswa n'urupfu iyo arwaye indwara azi neza ko itazakira usibye yuko njya mvuga ngo ababizi kugeza yenda kuri 90% buri gihe 10 riba rihari ku mana ntabwo bijya birangira buriya ku mana ntabwo ibintu birangira imana iratangaza cyane ariko uzi ko imana ikora ibintu imbere y'abantu ubona bidashoboka iminsi ishize natinze ku muri uka ni mu byumweru bishize biri inyuma ahangaha igihe batubwiraga ukuntu ngo Sawuli ngo yagiye guhiga ngo Dawidi urabyibuka iryo somo muraryibuka rero ni mpamvu ngo igihe umuntu akomeretswa igihe hari umuntu umuhigira yenda kugira ngo amwice siko ngo Sawuli ngo yafashe ngo abantu ngo 300,000 bongeraho akandi kantu gakomeye ngo b'intwari ntabwo ari utuntu tw'utugabo tw'inzunguzwa ari imwe utuntu tudafashije ntabwo bagiye ngo bakorere abantu bose bavanye mu isoko cyangwa se mu nzira yarebye abantu b'inkorokoro babandi bafite ibizigira n'imbaraga babandi bazi kurasa babandi bazi kurwana ahagurukana n'abantu 300,000 nyamara se byagenze gute igihe cyarageze Dawudi ubwo yaraje amutwara icumu amutwara n'iki n'igicuma ngo cyari kiri igicuma cy'amazi arabijyana ageze hakurya ati ohereza umugaragu waza abitwaye tuvuga ngo abantu 300,000 ariko abantu 300,000 mbona abantu abantu 300,000 ni abantu benshi uzi ko iyi kiliziya iri aha ngaha abantu 300,000 batayijyamo fata abantu bayuzuye bose barimo bakwirukankaho uriya kiratangaza abantu 300,000 noneho warangiza ugasanga ngo wahangayitse ngo kana karanyanga mbonane ngo yananyaranyije na kanaka ngo ku buryo ngo bamaze ngo gukora ngo ikipe ngo y'abantu ngo barindwi ngo bageze ngo kuri 20 ninde wari wangwa n'umuntu akamuteza abantu bakagenda bakagera ku 100 niba baranageze ku 100 bari bagera ku 1,000 niba baranageze ku 1,000 bari bagera kuri 2,000 bari bagera kuri 2,900 bitatu byihuse kuri Dawidi gusa rero mbonga n'ukuntu abantu batabona umwanya wo kureba uburyo mu ijambo ry'Imana harimo byinshi bidukomeza cyane hari byinshi bidukomeza mwango rero nari mvuga ngo umuntu akomeretswa n'urupfu mu gihe hari abamuhiga ku buryo umuntu ahora yika uzi ko umuntu kubera yuko akeka ko hari abantu bamuhiga hari igihe ahora yikanga uburozi kubera ko nzi ko ngo aho ngaho hashobora kuba hari abantu ngo bakwanga ukaba udashobora hari umuntu nzi ukora ahantu ku kigo cy'ishuri
barambwiye ngo ntabwo iyo habaye umunsi mukuru ku ishuri ntajya arya ku ishuri ngo atinye ngo batinye ko bamurogara ariko nawe nindushye turamuseka ariko yego nyina kabigaseko nkakeza ariko nuburushye uwo muntu abababaye uwo muntu abababaye kuburyo ahora yikanga ngo bamuroga ariko se kutinya ngo bakuroga kuba nta nkuba yari yagukubitira mu mvura nuko uzi kwitaza kurusha abandi gahora ni mumbi ubusa nubwa mbere mwakumva umuntu wakubiswe n'inkuba agenda anyagirwa muri mwese se ninde utaranyagirwa nako muri twese ninde utaranyagirwa ubusa nubwa kuzi gukwepa kurusha abandi iyo ukubise uraryama yakubita ugakwepa ku buryo mwebwe buriya kimwe mu bintu rwose nabyo tuzabigeraho kimwe mu bintu bikomeye ariko ntiwabivugaho tugenda tubihuza buryo ubwonko bw'umuntu buzi kwivangurira sibyo kimwe mu bintu bikiza umuntu ibikomere yenda yanagize atanabizi ni ugutekereza cyane ku buntu n'ububasha bw'Imana karaperimbo kera naragira ijwi ryangiritse nk'uko nguko urumva ko nasaraye ariko ubundi kenshi mba nanasaraye kandi akenshi biterwa n'uko mba mvuga rimwe na rimwe ntakeneye mikoro arakarimbo nigeze gukora iminsi ishize nahuye n'ahantu kanditse nuko numva ndogenda kwibutse ariko gatuma hari ibintu ntekerezaho numvise nakaririmba ntimwite ku ijwi ryanjye kuko ari ribi ryarangiritse ariko mwumva amagambo yayo biravuga ngo nzahora ndirimba ineza yawe yawe nyagasani ukumbereye byose nzahora ndirimba impuhwe zawe zawe Yesu wanjye Yesu umukiza wanjye kuko haravuka nari mu migambi yawe nyagasani simpanuka kubaho kwanjye haravuka nari mu migambi yawe nyagasani simpanuka kubaho kwanjye gitero cya kabiri nzanye utuntu tugufi cyane gitero cya kabiri cyo kiravuga ngo nararwaye ndaremba ariko sinapfa nyagasani simpanuka kubaho kwanjye kuko nararwaye ndaremba ariko sinapfa nyagasani simpanuka kubaho kwanjye cya gatatu ibitero bitanu cya gatatu kiravuga ngo naratebura ndi ndamaze ndanesha nyagasani simpanuka kubaho kwanjye nzahora ndirimba ineza yawe yawe nyagasani kukumereye byose nzahora ndirimba impuhwe zawe zawe Yesu wanjye Yesu umukiza wanjye kane kiravuga ngo kuko hari byinshi nabonye biza biransiga nyagasani simpanuka kubaho kwanjye cya gatanu kikarangira kivuga ngo warashunguye ngo nzaze tujyane mu ijuri yo nyagasani simpanuka kubaho kwanjye iryo jambo niryo rigenda rigarukamo yuko kubaho kwanjye ntabwo ari impanuka no kubaho kwawe ntabwo ari impanuka kuba ukiriho ntabwo ari impanuka kuba Imana ikigufite mu biganza byawe ntabwo ari impanuka wihangayika ntugahangayike icyo ni ikintu gikomeye cyane buriya ni ibiryo by'umutima ni ifunguro rya roho y'umuntu wari uriho akanyaraje agahanga cyangwa se umutima uhangayitse ni ibiryo byongera kumwumvisha byongera kumushitura niko navuga umutima ukongera kwibonamo imbaraga na nyuma yo kunanirwa no ndetse no kurata buri munsi nzi niba mu buremere bwo kuvuga ngo iki ni ukuvuga ngo iyo utekereje ku rukundo rw'Imana iyo utekereje ku mpuhwe z'Imana iyo uzirikanye ku rukundo wagiriwe kandi wahawe biguha imbaraga zo gukomeza na nyuma yo kunanirwa ndetse no kurambirwa na nyuma yo kunanirwa ndetse na nyuma yo kurambirwa ntumbaze ngo kunanirwa iki kunanirwa ibyo wakoraga ntumbaze ngo kurambirwa iki hari igihe ushobora kuba urambiwe n'uwo mubano yarakubereye ikigeragezo ariko na nyuma yo kurambirwa birashoboka na nyuma yo kunanirwa byose birashoboka gitondo hari umuntu twaganiraga ikintu gikomeye
ariko hari nahantu twa tubikiye ni mwe uri hari hari ari kintu gikome ari ibintu byinshi imana yatanze ariko kimwe mu mpano zikomeye imana yahaye mu gikomeye kurusha ibindi no kuba yaraduhaye uziko muri ho ara umuntu wajyaga nsoza cyane wajyaga anganiriza arawa murabizi yuko abantu bagira imvugo ku buryo kanaka agira ukuntu aramukanye ari umuntu akunda kujya gukemu gakubita ati uraho yego uriho ndati uriho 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 mu yandi magambo uriho uriho cyangwa uriho utari uriho uriho iki kibazo nawe rero mu ntangiriro y'uyu mwiherero Yesu arakikubaza uriho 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 ikintu cya mbere dufite ubuzima imana yaduhaye ubuzima biri mu mana zikomeye cyane reka mbabwire ikindi kintu gikomeye cyane imana yaduhaye abantu batajya bapfa gutekerezaho kuko imana yaduhaye igikundiro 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 se ijambo ryumvikana imana yaduhaye igikundiro nta muntu n'umwe udafite umukunda cyangwa ushobora kumukunda hawe kandi murebe turasaba ku buryo butandukanye imana yaduhaye igikundiro igikundiro se umuntu kigura iki ikiro cy'igikundiro kigurwa ngahe igikundiro imana yaragitanze kandi nanone itangariza nuko igikundiro icyambika mbere na mbere abagikeneye kurusha abandi kugira ngo babashe kurindwa nacyo urugero abana nende urusha abandi igikundiro ariko nuko umwana aba ari umunyantege nkeya niyo mpamvu uramutse ugira gutyo ugashyira akana mu muhanda kakambukiranya gutya karimo kagenda ndakubwiza ukuri umuntu wese utambutse n'imodoka niyo yaba yirukankaga yahagarara izindi zikaba zihagaze akagenda akavana umwana mu muhanda akamukura mu nzira ariko uzambukiranye wowe mukuru rebe ariko uyu mushenzi ngo bitebe ube umuntu agututse nta n'ikintu mwapfuye wari gukina igisazira wari kuvuga ngo kubera iki naba ari umwana uzajya kubona ukundi barahagaze baramuteruye baramutwaye ariko ni urugero wenda rwo ku mwana ariko mujye mutangazwa n'uburyo kubera igikundiro imana yakwanditse hari ahantu cyagutambukije henshi utigeze utekereza yewe hari igihe uba wagiye gusaba serivisi hano umuntu akakureba akabona uteye impuhwe akaza ati tugufasha iki atakuze atagize akagufasha gutambuka ukagenda ubuzima bugakomeza urabikesha iki igikundiro imana yakwanditse hari igihe umuntu akunyuraho mu mugoroba wahagira wabuze imodoka agize gute ukabona nakurebye agahagarara ati nakugeza imbere uti ukinjiramo ukagenda wagerayo ukikomereza ntakuzi ntumuzi ukeka ko ari iki cyamukuruye hari n'ibindi byinshi cyane gusa hari ukuntu iyi si ya none ivuze induru abantu ntibabone umwanya wo gutekereza ku byiza imana yabandi induru y'ibitagenda akaba ariyo twumva gusa ariko buriya ntabwo aribyo byonyine ntabwo aribyo byonyine niyo mpamvu numva ni Kardinali Robert Sarah hari igitabo yanditse kivuga imbaraga z'umutuzo zitsinda igitugu cy'urusaku imbaraga z'umutuzo zitsinda igitugu cy'urusaku ibi igitugu muracyumva umutuzo nawo murawumva iyi si ya none rero ifite ikintu cy'urusaku gishaka kudutwara ngo twumve ko ibintu byacitse twumve ko byagenze gute na gute na gute nyamara umuntu ugira amahirwe yo gufata akanya k'umutuzo uwo nguwo atsinda za mbaraga z'urusaku navuga rero umuntu akomeretswa n'urupfu iyo azi neza ko hari indwara idakira arwaye umuntu akomeretswa narwo iyo abona rumugera amajanja cyangwa rwaribasiye abe ku buryo bugaragarira amaso ya bose umuntu akomeretswa narwo muri rusange igihe cyose arwaye indwara ishobora kumuhitana umuntu akomeretswa n'urupfu iyo anyuze no mu bindi bintu byashoboraga kumwica ariko ntibishoboke urugero impanuka z'amoko atandukanye iyo wigeze wakora impanuka hari uburyo wabona ikintu iki n'iki kikagukanga iyo wigeze warokoka urupfu runuru
ushobora kuba warigeze warokoka umupanga wawonuka wakwirukanka kandi urambitse hasi. Nanone urupfu rukomeretse umuntu iyo uhitanye abantu azi cyane cyane abo bafitanye isano ubucuti cyangwa isano y'amaraso ya hafi. Kimwe rero mu bimenyetso by'igikomere cy'urupfu ni ubwoba budasanzwe, ubwoba bwinshi, ubwoba bw'ibintu bishobora kukwica. Uzabona abantu hari inkuru yamamaye ibyo bita mu Gifaransa n'umuntu w'umuganga watanze urugero rw'uburyo umuntu akomeretswa n'ikintu bikanamugiraho ingaruka no mu mubiri. Ibita le Fleur de Mackenzie ni ukuvuga ngo uwo muntu witwaga Mackenzie wakoze ubwo bushakashatsi cyangwa se wagize icyo abivugaho. Byagenze gute rero? Yari umuntu wafashaga abantu mu bujyanama bafite ibibazo byo mu mutima ndetse no mu mutwe bariko mvuga cyangwa se bazo mu buzima bwabo. Aza kwakira umusore wamubwiraga ngo mfite ikibazo cy'uko iyo mbonye indabo z'amaroza ndaruka, kandi koko yararuka zirandukira. Ariko ngo ikintu cyari cyariremye muri we ngo izo ndabyo kuba zaramunukiraga impamvu zo muraza kuyumva. Muganga agenda amubaza ukuntu byaje bahibura igisubizo. Noneho yazibona koko muganga yari n'igihe yabaga ziteguye mu biro bye, yazibona agahita ahikahitaruka. Ariko bite muganga rwose kubona kumwe ko indabo rwose mfite ikibazo none zikaba ndakomeza kubyitegereza bukeye ateze kukiuka ati mba numva zinukira. Aha arangije umunsi umwe bafitanye randevu atumiza indabo ategura indabo z'amaroza ariko za izingizi ziri artificiel cyangwa artificial izingizi z'inkorano z'ama plastique murazibona n'ese plastique irahumura. None araziteguye aziteguye wewe ndakizi akigera aho ngaho abara nanone ararutse. Aha ndaravuga ati ikibazo ntabwo ari umuntu umukino kuko niba zibonye akabarutse avuga ko ngo iyo abonye amaroza amunukira ntabwo ikibazo ari ukumukino. Nibwo rero yatangiye aravuga ati ikibazo rero ni ikibazo kiri ahantu ku mutima ahantu hakomeretse, ntabwo ari ikibazo cy'amazuru. Amaso yarazibonaga akumva biranuka bigahita birema iki kuruka. Ikibazo cyari iki? Yari afitanye ikibazo n'indabo kubera yuko umunsi hari umunsi yashyiriye indabyo inshuti ye y'umukobwa yizeraga ko bazabana arakomanga undi amaze undi kuko yaje amureba. Urabona hari igihe ujya ahantu umuntu ari nko muri etaje ukazamuka kureba ku buryo umugeraho, yewe uretse no muri etaje hari igihe ashobora kuba urugi rufunguye ku buryo urebera mu kirahure umuntu akajya kugeraho wagize. Umukobwa yaramuhemukiye cyane kuko yaraje arakomanga ari umuntu wishimye uje guhobera inshuti ye agize gute undi asanga afite invitation mu ntoki ahita amuha invitation imutumira mu bukwe azagira n'undi musore. Undi yahise kuri indabo zigwa hasi afata invitation aragenda arasezera nta kindi avuze. Kuva icyo gihe yagiranye ibibazo n'indabyo. Nubwo ngo urabona hari uburyo ubwo ndimo ndanateguriza uburyo igikomere cya muntu gishobora no kumugiraho n'ingaruka noneho zigenda zikatangira gutera ibibazo mu mubiri kandi ku mubiri wari muzima. Buriya hari uburwayi bukomoka ku bikomere abantu bajya bagira. Igikomere cyakira n'uburwayi bugakira. Wabwira ute ukuntu umuntu abona indabyo za plastike ataruka? Ibyo bintu urabyumva. Ariko nyine nawe shyire mu mwanya we, ugiye ujyanye indabyo ugiye gusura umuntu w'inshuti yawe uzi ko ugiye kuzimuha mugahoberana mukavugana amakuru mukanapanga yenda na gahunda ziri imbere, yarangiza mbere yo kwakira indabyo akaguhereza invitation. Sirikore hari rero igihe nubwo ngo igikomere cy'urupfu hari igihe kinigaragariza mu gutinya ibintu bimwe na bimwe umuntu atanabizi. Urugero gutinya amazi, gutinya imodoka, gutinya umuhoro, imbunda, inkota, igisimu, uburozi, inkuba. Hari abantu inkuba ikubita akaba yakwirukanka
akajya kuhungira ku muturanyi ukagira ngo ni ibintu bisanzwe gutinya aho abantu bashinguye hari abantu batashobora kureba umurambo w'umuturanyi ntibyana ntangaza n'ubu ngubu nahanga hari abahari akaba atawureba akaba adashobora kujya gutabara akaba adashobora kureba isanduku hari none rero n'igihe umuntu wakomerekejwe n'urupfu ibimenyetso byigaragaza ku bundi buryo aho gutinya urupfu ahubwo noneho ugasanga aragaragara ukundi ugasanga ubuzima ntacyo bukivuze ahubwo yabaye ikihebe ibyo nabyo birashoboka umuntu akaba ikihebe agasigara nta kintu acyubaha munsi no mu ijuru kwiyahura bigahora ku rurimi rwe akabwira abandi ko yabica ugasanga ikintu uvuga ngo ibintu by'urupfu ntana arasa nk'umuntu wabaye ikinya buriya abanyarwanda dufite uburyo urupfu rwadukomerekeje tukanarutinya ku buryo bigenda bikagera no mu mazina waba yipfa gutyo yihangane ariko buriya ntugire ngo kuba umunyarwanda ujya kumva Yesu umwana we gasigwa kugira ngo amwami kugira ngo n'uzajya mubona azajya atekereza buryo yuko uwo mwana se yapfuye uwo mwana ari mu nda ya nyina ataravuka bandi uhungire he imigani imwe n'imwe ntawe urusimbuka rwamubonye ega n'andi mazina buriya hari abantu bita amazina ngo ari ukugira ngo urupfungo ruzatinye ngo aho Canada ajya kumva umuntu bagasa munyiga buryo bise gasa munyiga ngo ni ukugira ngo urupfungo nizo gatwa ruzasage kanuka nanze kuvuga menshi cyane kuko ni amazina menshi ariko usanga dutwaye mu muco wacu agaragaza uburyo uburyo urupfu na bango rwadukomerekeje cyangwa se rwaduhahamuye noneho rero hakaba hari n'igihe noneho ya mazina abantu bayitwa agahinduka ikibazo ku buzima bwabo kubera yuko batigeze babasha kuyakira navugaga ku rupfu icyaha buriya nacyo kiradukomeretsa ubundi umuntu wese ukoze icyaha arikomeretsa agakomeretsa n'abandi icyaha cy'umuntu rero twavuga ko kiba uvuga ngo icyaha cy'umuntu gihinduka buri gihe gikomere kuri we ndetse no ku bandi nababwiye ko hari ibintu ntazajya ntekereza ko nzabigeraho ko ari ibyanyu se ubundi ndangira iki kuvuga ntabwo buriya bibaho ko umuntu agira ibyago byo kugwa mu cyaha atashakaga kugwamo yanangaga kandi yanga kandi azakomeza no kwanga hanyuma wamara kukigwamo aho utambutse hose ukumva kirakuremerereye ukamera nk'agahindi wavuga ati ahantu hose nzajya ati bazanyica kimwe mu bintu bikubohora mu buryo bwihuse ku cyaha gikomeye waguye mutabishaka cya kindi shitani ikunda guheraho ikubwira ari ukuntu shitani yigize amahirwe ikabona waguye mu cyaha cya kindi kigusekura nyine kikakujegeza utangira gukora n'ibindi watangira gutera intambwe yo kwitagatifuza ngo se urimo aragira gutya ngo waragize gutya wakora ibintu ngo rega ni hahandi hawe ngo ibyawe byararangiye kuva waragize gutya na gutya na gutya na gutya erega ibyawe byararangiye noneho hari isengesho buriya rigufi cyane kandi abantu hari ubuhamya bwaryo mfite bw'abantu bagiye baryitabaza kandi rikabafasha gutsinda icyo kintu icya mbere birumvikana ni uko ugomba guhabwa isakaramentu ry'imbabazi icyo ni ikintu cyumvikana kandi ukarihabwa ubyemera uzi ko buriya kuba mu ndangakwemera dufite aho tugera ngo twemere ko abanyabyaha bikizwa nuko abantu bazazuka kwemera ko abanyabyaha bikizwa rega abanyabyaha bikizwa ntabwo ari abandi nanjye ndimo nawe urimo urabyemera kandi nibyo koko nivuga ngo rero nyuma yo guhabwa isakaramentu ry'imbabazi ni na ngombwa yuko ubwira nivuga ngo iyo umaze guhabwa isakaramentu ry'imbabazi icyaha kirahanagurwa nivuga ngo icyaha kirahanagurwa Yezu arakikuhagira niko navuga akikuvanaho
ariko nyine none wagansigara ibisigi sigi byacyo ibikomere bikomoka kuri cyo igikomere gikomoka kuri cyo cyakindi shitani ishaka guterera ishaka kuririraho kugira ngo itangire izaje kubwira ngo ni hahandi hawe byagenze gutya ni hahandi hawe byagenze gutya ni hahandi byagenze gutya usanguhora uhangayitse ngo nagize gutya nagize gutya nagize gutya nanze gutanga urugero ariko ingero murazibona nyinshi noneho kimwe rero mu bintu mwisengesho rigufi cyane kandi rivana umuntu kuri iyo nkeke nuko igihe cyose ukibutse uzamura mu mutima wawe igisingizo ukavuga kuti singizwa nyagasani Yezu wowe wambabariye kiriya cyane kuko uko ukibutse aho kugira ngo wibuke amafuti wakoze wibuke impuhwe wagiriwe iyo rero usingije Yezu kubw'impuhwe wagiriwe binaniza shitani buri ibisingizo tugirira Yezu birayahagiza niyo yakwirukagaho irahagira ikananirwa byagera ngo ikavuga ati ndamure zajya gushakira ahandi singiye kuzagwayo zajya gushakira ahandi zajya gushakira ku bandi singizwa nyagasani Yezu wowe wambabariye kiriya cyane singizwa wowe wanyijije kiriya cyane singizwa wowe wandinze kongera kukigwamo singizwa wowe watumye kongera gutangira bundi bushya ariko uzi ko isakano ry'imbabazi rituma kongera gutangira na bundi bushya ukajya imbere y'Imana noneho wisanzuye ukagenda wisanzuye ntabwo nta matsinda ufitanye n'Imana reka nkoreshe iryo jambo nta matsinda ufitanye n'Imana icyaha irimo mvuga ngo gikomeretsa abandi kandi nawe ubwawe kikagukomeretsa imyitwarire mibi ya muntu nyuma y'uko akora cyangwa akorerwa icyaha ngiki gikomere cy'icyaha imyitwarire mibi ya muntu nyuma y'uko akora cyangwa akorerwa icyaha ngicyo igikomere cy'icyaha nyuma yo gukora icyaha hari igihe biguhindura ukundi nyuma yo gukorerwa icyaha hari igihe biguhindura ukundi ukaba undi wundi icyo rero imyitwarire mibi ya nyuma yo gukora icyaha imyitwarire mibi ya muntu nyuma y'uko akora cyangwa akorerwa icyaha ngicyo igikomere cy'icyaha urugero umuntu umaze kwica undi abikoze bwa mbere uburyo yiyumva we ubwe nyuma yo gukora ayo mahano uburyo yiyumva icyo ni igikomere cyacyacyaha nigeze kwakira umuntu wajyaga gutya ari kumwe n'abantu ariko gutya ngo afatwicwe n'ibintu utazi ibyo ari byo none abantu bakazajya bagira ngo ni roho mbi zamufashe tuza kugira igihe cyo gukorana urugendo rwo gukira ibikomere ariko ibyo bintu yakoraga muraza kumva impamvu zabyo ibintu yakoraga byakomokaga ku buryo ku bintu byari byarabaye ubugira kabiri ni umukobwa we ntabwo yari yarakuyemo inda ahubwo yari yarishe abana be bakimara kuvuka akaba yarabahishe niyo mpamvu agahisha inda arangije yanize abana be ubugira kabiri abanirigishije ishuka noneho reba gufata ishuka gutya ukayipfundika ugashyira mu kajosi k'umwana ugasigira burya kandi akagira gutya agasamba agahita ajugunya muri tuwarete none ibyo kakoraga iyo abyibukaga nawe byamuzamuraga mutuntu nk'uko kuko wumvise ko ndabivuze wumva nawe hari ukuntu ibintu bikuzamutsemo kuvuga ngo rero ibyo ngibyo nibyo byamugaruka iyo yabitekerezagaho byahitaga bimugarukaho gutyo noneho abantu ukajya kubona ukuntu ni nko mu kiriza ajya kubona ukuntu ageze kuri cya se bigenze gute wayi akaba arimo araganira n'abantu umwicaye nk'ubu yabikubita agati mu kuntu ageze kuri cya ngo hari rimwe na rimwe akanagwa none abantu bakavuga ngo hari ibintu ngo bimufatira ngo mu bandi ariko nta wari uzi yuko ari ibyo bintu yabaga yibutse akibuka ukuntu tekereze kugira ngo ugafata ugakurura ugakurura wagobetse nyine ugakurura mu ijosi akana warangira ngo akajugunyamo uko kuntu rero yiyumvaga nyine nyuma yo gukora ibyo ngibyo icyo ngicyo ntigikomere cy'icyaha ariko nyuma yo gufashwa mu buryo butandukanye ndetse no gusabirwa kubahorwa by'umwihariko kuri icyo cyaha kuko ni cyaha gikomeye byarindi byarashize mu gihe hari ababibonaga bagatekereza ko ngo ari roho mbi ziba zamufashe buriya hari ibintu bijya biba ku bantu abantu bakagira ngo ni roho mbi za n'ubundi ni ibyihishe inyuma ariko bitandukanye hari igihe biba bikomoka ku kintu umuntu yibutse
cyangwa yibuka bikamuteza imyitwarire idasanzwe mu buzima bwe ubu n'ubu. Nyuma rero nyine yo gukora icyaha iki n'ikiyenda gikomeye umuntu akoze bwa mbere, hari uko umuntu yiyumva. Iyo umuntu agututse, iyo umuntu agukubise cyangwa se aguciye mu maso, ibyo yiyumvamo muri wowe hari uburyo bikomeza kwiyandika muri wowe. Hari igihe rero wumva muri wowe hasa nk'ahashwanyagurise, kumva umutima wawe washwanyutse, kumva urasa nk'aho uvira imbere. Sinzi niba byari byakubaho aho haba ikintu ukumva umutima wawe harasa nk'aho harimo hava, kumva harasa nk'aho uri mu kuvira imbere, mbese ukumva hashwanyutse. Nguko rero uko umuntu akomeretswa n'icyaha. Uwakomerekejwe n'icyaha yakoze cyangwa se yakorewe, hari igihe usanga ahorana impungenge yibaza uko byamugendekera icyo cyaha kiramutse cyongeye akakigwamo. Hari abandi usanga bafite ubwoba, bafitiye ubwoba abo bakoranye ibyaha cyangwa ababibakoreye, babibuka cyangwa bababona umutima ukabasimbuka. Hari abibuka ibyaha bakoze cyangwa bakorewe bakaba ndetse batagishoboye no kurya, agahinda ishavu bikabegura, amarira akisuka. Gusa rero burya icyaha n'urupfu ni magirirane. Icyaha n'urupfu byunze ubumwe bw'indatana. Hari igihe usanga uwakomerekejwe n'icyaha ndetse n'urupfu afata umugambi wo kwihorera ndetse akawushyira mu bikorwa. Hari igihe tubona uwakomerekejwe n'icyaha ndetse n'urupfu afata umugambi wo kwinjira mu rupfu kurushaho, cyangwa se kwinjira mu cyaha kurushaho, kuko bavuga ngo ni hahandi byarangiye, ni hahandi byararangiye. Bavandimwe, kumana ntibirarangira, ntibijya birangira. Kumana ntabwo bijya birangira na rimwe, kumana ntabwo birangira. Buri gihe bigifite igisubizo ishobora kuba yatanga. Mvuze ngo kumana ntabwo biba byarangiye, mpita nibuka urugero rukomeye cyane, yenda wanatangaho ingero nyinshi, bw'umuntu witwa Musa. Musa muramubona? Musa muzi yuko yanditse amateka akomeye mu mateka yo gucungurwa kwa muntu. Muzi ko Musa yayoboye umuryango w'Imana akawuvana mu gihugu cya Misiri akawugeza ku marembo y'igihugu cy'isezerano. Ariko se mwibuka ko Musa yari yaraciwe ubwo gupfa, yari yaraciwe urwo gupfa kimwe n'abandi bana bose b'abahungu b'Abaheburayi. Bari baravuze bati aba bana ntibazajya bavuga, kubera ngo babonaga ngo ubwoko bugenda bwiyongera, hacimva iteka, umwami aca iteka yuko abo bana bazajya babica bakimara kuvuka. Imana irangije, kubera yuko iryo teka ryari ryatangajwe, iha ubushobozi bw'abagore b'Abaheburayikazi yuko bazajya bibyaza batarakenera bababyaza b'Abanyamisiri ngo baze babanigira abana bakimara kuvuka. Musa rero reka azamare kuvuka, Imana imunyuza mu biganza by'abitwaga abanyantege nke muri icyo gihe. Buriya Musa ibiganza yanyuzemo birakomeye, yanyuzizwa ahantu ubundi hatashobokaga. Ubundi abantu bashoboraga kurinda umuntu bari ingabo, ariko muri icyo gihe nkunze kuvuga ngo ni muri icyo gihe abantu bitwa abagore bari insuzuguro, ariko Musa yaciye mu biganza by'abagore gusa. Nyina yari umugore, gashikike kamurinze naye kari akagore, ariko icyo mvuga muracyumva. Abaja b'umukobwa wa Farawo bari abagore, umukobwa wa Farawo yari umugore. Ni ukuvuga ngo umuntu w'igihangange anyuzwa muri abo, aragenda ashyirwa mu mazi mu gatebo. Murebe ukuntu baje kumubona, bamuvanayo. Uwahigwaga ajya kurererwa mu gikari cy'uwamuhiga. Shira bintu biratangaje. Yagiye kurererwa ibwami, arererwa ibwami kuko Imana yari yarateguye yuko agomba kuzagenda agatozwa ibwami, agatozwa uko abantu baba abashefu, agatozwa ukuntu abantu bayobora, agatozwa ukuntu abantu baba abami, agatozwa uburyo azagira gutya akayobora umuryango w'Imana akawugeza aho ugomba kujya. Ntabwo biriya ari ibintu byizanye. Imana yari yarateganyije ko Musa agomba kuzabanza agatorezwa ibwami nk'abatware bandi, hanyuma akamenya ukuntu bayobora umuryango. Ni nayo mpamvu nyine yari afite ubumenyi n'ubushobozi bwo kuyobora uriya muryango w'Imana. Yari yaratorejwe hehe? Ibwami.
yashobora no kuba yamusimbura w'umwami kuko abana b'ibwami babaga baratozwe uburyo bayobora arangije Imana imaze kubona ibyo yagombaga gukura kwa Farao byose bibaye irongera ica umurongo kugira ngo yerekeze ahagomba kujya ariko biratangaje kubona uwahigwaga yararerewe mu gikari cy'uwamuhiga era bintu birangira cyane kubera iki kumbana ntibijya birangira buriya mutekereze mwababyeyi uramutse ubonye ubyaye umuhungu uziko muri icyo gihugu hakiwe iteka ry'uko umwana apfa utekereze uramutse wamushyize mu rufunzo utazi niba nta ngona zirimo utekereze waramutse wamushyize mu mazi utazi ukuntu azavamo utazi abaza kuhagera bwa mbere umutekereze ukuntu mu mutima we uwo mubyeyi yari ameze we kuri we yararebaga akabona ibintu byarangiye ariko yakomeje gukora icyo yabonaga ashoboye ibindi abiharira imana ye ni nacyo rero buriya dusabwa ari nacyo ngiye gusozerezaho muri kano kanya turaza gusubukura mu gihe kiraza gukurikiraho imbere y'ibintu ubona bikurenze icyo usabwa ukora icyo urimo gusabwa icyo ushoboye ibindi ukabiharira imana ntihakagire uhangayika imana idusaba gukora bito dushoboye ibindi tukabiharira kandi ikabikora reka rero mbese ubikiye ahangaha ibindi turaza kubisubukura mu gihe gikwiriye cyateganyijwe kandi dukomeze gusaba Roho Mutagatifu adufashe kugira ngo tubicengere tubyinjiremo hanyuma bikomeze kugenda bihura n'amateka ndetse n'ubuzima bwacu ndetse n'ubw'abandi kuko twaremewe gusingiza Imana gusa twaremewe no kugirira abandi akamaro kubura ahangaha uzirikane ko hari abashobora kuba bazagirwa akamaro kubera wowe kuko Imana byose yarabiteguye kandi yabiteguye neza negasa neza n'abane nawe.